Hello guys, uyu munsi ngiye kubereka ukuntu ushobora gukora indirimbo yawe ukoresheje telefone. Turaza kwifashisha application yitwa Umix ndetse na website yitwa Suno.ai. Suno igukorera indirimbo, Umix ikagukuriramo, igatandukanya iyo beat n'ayo majwi, wowe ugakuramo ayo majwi ugashyiramo amajwi yawe, bigahita biba indirimbo. Ndizera ko tugiye kubana, ariko niba utarakanda subscribe, uze kuyikanda kugira ngo nawe wiyandikishe ku muryango mugari w'Igihe Tech. Reka turebe uko bikorwa. Nk'uko nari mbaze kubabwira, kanongere mbanyuriremo ukuntu muzabikora. Muribuka ko naberetse ukuntu watandukanya beat ndetse n'amajwi, bakaguha beat n'amajwi y'umuhanzi. Ubwo rero ikintu uzakora, uzajya muri Suno. Suno ndatekereza nta muntu utayizi. Ugende wandike muri lyrics y'indirimbo yawe, bagukorera indirimbo yawe. Nibamara kuyikora, wowe ikintu uzakora, nk'ukuntu naberetse ukuntu watandukanya beat n'amajwi, uzaza kuri application bita Umix. Umix dore izaba ifite iyi logo. Uzajya kuri Play Store uyidownloadinge, ubundi niba utarabonye ukuntu utandukanya beat n'amajwi, uraza kureba video nashyizeho bwa mbere, uramanura hasi urahita uyibona, cyangwa ndaza kuyibashyira muri description, muze kureba iyo video y'ukuntu watandukanya beat n'amajwi. Mbikoze gutya byadutinza, kandi tuba tugira ngo dukore ibintu byihuta. Dore rero uzaza ufungure ino application, ukuremo amajwi y'iyo ndirimbo Suno iraba yagukoreye, usigarane iyo beat. Hanyuma iyo beat uraza, kugira ngo twongeremo amajwi yacu, turaza tujye kuri application bita, dore ushatse wakoresha iyi Video Maker. Iyi Video Maker ushatse wayikoresha, ariko abantu barambwiye ngo bajya kuri Play Store bakayibura. Ubwo twe turakoresha iyi yitwa Power Director. Uraza uyifungure. Nizere ko uko nababwiye muraza kubikora, biraza kugenda neza. Ugiye ikibazo aze kunyandikira kuri WhatsApp, nimero ndaza kuza kuzishyira muri screen, dore nizo, uze kunyandikira kuri WhatsApp. Nushyika hano, uzaza ukande kuri new project. Hano uzaza uhitemo agafoto nyine kugira ngo, cyangwa uzahitamo, uzaza uhitemo ifoto kugira ngo ntibayiguhe igise. Uzaza uhitemo ifoto kugira ngo baguhe. Kamitemo nk'iyi kugira ngo tuyikore. Ntabwo byakunda ko twakongeramo amajwi yacu, ari audio gusa nyine. N'ubundi iyi foto turaza kuza kubihindura audio. Ikintu uzakora, uzaza ukanda hano kuri audio, ukande kuri music, uhita uza ukanda ahanditse my music, uhita uza ahanditse download, tuze turebemo beat. Njye beat ntabwo iri hano. Beat dore iri hano kuri beat, kanze nkwereke aho iri. Nawe ubwo biraterwa n'ahantu uraba wayishyize, niho uraza kuyikura. Reka ndebe aho iri. Ndebe aho iri muri hangana. Ah, dore beat nayibonye, dore ni iyi ngiyi. Nzaza mpite nyiyauploadingamo muri mwiriya video nyine, muri application nyiyauploadingemo kugira ngo tuyifatanye n'amajwi yacu. Ubwo rero ikintu bizagusaba, uzakora indirimbo kuri Suno, numara kuyikora ugende muri application nakweretse, ukuremo amajwi ya Suno, hasigare beat, ubundi ugende wige iyo ndirimbo ukuntu yari imeze, ubundi weho uyiririmbe, ubundi uze ufatanye ayo majwi waririmbye na beat. Nibyo ngiye kukwereka hano, nibyo ngiye kukwereka. Urabona ko biri kujyamo, bishyitse kuri 65, 65. Turategereza. Turategerezaho gato, bigiye kurangira. Urabona rero ko beat yamaze kujyamo. Wowe ikintu uzakora, uzaza iyi foto uyikurure, uyiringanize n'iriya beat. Kugira ngo foto uzayikurura uyiringanize n'iyi beat. Hano uzaza ino foto ubanza uyigabanye, urabona ko iri kuruta beat, ubundi bihite bingana. Uhite utangira hano kuri wa handi indirimbo itangirira nyine, uze wongere ukanda hano kuri audio kugira ngo umve ukuntu imeze ubwa mbere nta majwi arimo. Mbanze nkumvishe. Wumvishe ukuntu imeze. Tugiye gushyiramo amajwi yacu. Uzaza hano ukande kuri audio, uze ukande kuri music, ukande hano my music kugira ngo ushyiremo audio yawe, uze urebe audio nyine weho wakoresheje nyine wiyikodinze. Dore ngewe ngiyi, nzaza mpite nyishyiramo, urabona yo yarangije kujyamo. Hano rero ikintu ukora ugomba kwitonda kugira ngo ubikore neza. Urugero, dore turabanza tugabanye ku iyi beat ku majwi yayo kugira ngo tubanze twumve amajwi kaniyita, ubwo njye ndiyita umuhanzi kugira ngo twumve amajwi y'umuhanzi neza. Reka tubanze twumve uko bimeze. Nakubona nk'umusore w'umukobwa. Urumva ko beat iri kugenda mbere y'amajwi. Ikintu uzakora, uzaza hano ukande kuri ya majwi yawe, ukande ugumisheho wegeze hirya, hanyuma uhite uza wongere upureyinge wumve niba bijyanye. Nakubona. Urumva ko nanone bitaramera neza, uzongera ugaruyeho, biterwa. Ushatse waza ukanakoropinga hano kugira ngo akantu gato kagakoropingaho kugira ngo ubone ukuntu ubigenza bimere fresh. Kambanze numve. Nakubona nk'umusore w'umukobwa. Birasaba ko dukoropingaho akantu gato kugira ngo beat yacu ijyane n'amajwi. Aha katwumve. Ndakubona nk'umusore. Urumva ko amajwi ari gusiga inuza, bisaba kwitonda niko nababwiye. Uzongera usubizeyo inyuma ho gato, biba bigoye ariko turarangira tubikora. Ndakubona nk'umusore w'umukobwa. Tongera dusubizeyo inyuma ho gato, urumva ko bigiye kuza. Aha twumve nanone. Ndakubona nk'umusore w'umukobwa, iyo dusomye umutima uranyeganye. Turongera dusubize inyuma, murihangana ariko niko biba bimeze, turi kugira dukore inkuru. Ndakubona nk'umusore w'umukobwa. Ntabwo birajyamo neza, turongera tuze dupureyinge twumve. Ndakubona nk'umusore w'umukobwa, iyo dusomye umutima uranyeganyega, mba abandi bose baragutega amatwi, ariko nanjye ndashaka kugutwara wowe, uraze urekane n'abashyashya biva. Urumva ko bitarajyamo neza, ubwo turasubiza inyuma ho gato, imbere imbere ho gato turegezaho. Ndakubona nk'umusore w'umukobwa, iyo dusomye Urumva ko bitara, ariko kugira bimere neza aka gace ka mbere katarimo amajwi katugakureho, aka katugasibe, aka katugasibe, tugiye dushyira hano harimo amajwi gusa twumve. Ndakubona nk'umusore. Twumve biratugora ariko Yaragati nk'umusore w'umukobwa, ndakubona, ndakubona nk'umusore w'umukobwa iyo dusomye. Kongera ugasubizayo imbere ho gato. Ndakubona nk'umusore w'umukobwa. Urumva bitari kunyuramo fresh. Ndakubona. Urumva bitari kunyuramo fresh, ariko birarangira tubikoze, mwebwe mwihangane. Ndakubona, ndakubona, nk'umusore ndakubona nk'umusore w'umukobwa. Ntabwo biranyuramo. Ndakubona nk'umusore w'umukobwa iyo ndakubona nk'umusore, ndakubona nk'umusore w'umukobwa iyo dusomye umutima uranyeganyega mba nk'abandi bose. Iyi beat ko tuyongereza ubwo amajwi, ndumva byabaye ngaha, dupureyinge twumve. Ndakubona nk'umusore w'umukobwa iyo dusomye umutima uranyeganyega mba nk'abandi bose barakutega amatwi, ariko nanjye ndashaka kugutwara wowe. Tayari urumva nubwo bitaringaniye neza, ariko urumva ko urumva nyine ko nubwo bitaringaniye neza, ariko wowe wikoze neza byahwana. Ni uko twebwe nashaka ko video ifata iminota myinshi, ariko birakunda. Wowe uze kubigerageza urebe, nubona bidakunze unyandikire kuri WhatsApp ndahita nkusobanurira neza. Rero iyo ushaka kuyidownloadinga, turaza ugakanda hano handitse export, ugahita ukanda hano handitse produce, video yawe ihita itangira kujyamo, ubundi ugahita ugenda ukayihindura audio. Nizere ko iyi video noneho ibashimishije. Wandike muri comment nawe nzakubwire ku kintu ushaka muri video itaha. Duhure mu yindi video.